Hari urugamba natangiye, sinta igihe, nzi iyo ngiye, nzi icy'ingenzi, nzi n'inzira. Sinsinzira ndi hanze intego ngo mbone ibitego n'insinzi. Sinkangwa n'intera, ntera intambwe ntateba. Sinjya ntinya ahatebera, ndateburuka ngatebuka, sindinda ngo hatamuruke. Sindindira kuko byandindiza mu rugendo, sindundaguza utudunduguzi, ndaturandaguza, nkasa imisozi, nkasiribanga, ndenga imigende ngana intego. Ntakitatire mbanza kugenza mbaza inzitizi ziri mu nzitane ndetse n'imanza zazana amahane, ngo menye amahame yahanyuza, amaherezo nzarase ku ntego. Ngiyi impamvu nkora inyigo ingingo ku ngingo nk'imbingo. Iyumvire nawe iki gisigo gisiganura uko besa imihigo ku murongo nk'uboha ikirago. Iyo ufite intego nturangara, n'imitego urayihangara, ndetse uguye nturambarare, iby'imiteto ukabirambika, byanaramba nturambirwe. N'ucumbagira afata imbago, naho imbaraga zo ziba imbere. Ntugombera gutumbagira, ahubwo tumbera imbere, hari umunsi uzabihemberwa. Ndetse n'iyo wazahara ntugahahamuke ngo uhebe, ahubwo ujye uhaguruka wiruhutse maze uhatane, uharanire guhamya intego. Niyo waba wandika imivugo cyangwa wikorera imizigo, niyo waba ufite amajigo cyangwa ugendera imitego, ntaho utagera ufite intego. Gusa burya ntawigira, ntaho wagera wijyanye. Inkingi imwe ntigera inzu. Uragenzura abo mugendana maze ugena abo mwajyana. Ntugatinde ku bagutinza, ntugatinye abagukwena, abakunena ntukabinube. Ujye wunama winumire, wiyumvire, wikomereze. Nusitara ntugire isoni, ahubwo sigarana isomo, umenye isoko y'isobe, uzabe maso ntibisubire, ubutaha uzabikumire. Niyo waryama nk'inka, ukabaho nk'uri mu nkambi, ukaryama no ku musambi, mu mbeho nk'iya karisimbi, upfa kuba ufite umugambi. Urajya ugira intego niyigena aho ugera, urajya wiha igihe ugere ku byo wahigiye, maze imvugo iba ingiro.